Kwigisha njumva neza kuko ariya hari atwigira muri kiriya kigo nakubwira ngo na mwarimu wari hano mwarimu wagomba gukurikiza ibyo akubwiye ni kuko noneho niba bavuze kwigisha buri kintu cyose utekereje ukavuga iki kintu nshobora kugikora ntitujya kuri Google ukakibaza none iyo usanze ari cyo ugomba kugikora uragikora icyo gihe uba wigisha ariko unafashijwe na Google kandi nanone ubikora n'ubwenge bwawe cyangwa n'amaboko yawe nicyo numva kukwigisha Ndiye mesaje natanga ku bantu cy'inangaha nuko nyine batagomba kwitinya niba hari abantu babumva nyine ko gukoresha amakamera ari ibintu byagenewe abahungu cyangwa kubiba bya photographic byo kureba ari iby'abahungu ariko buri wese nyine abyishyizemo yabishobora kuko nawe nawe ugihezwa ibintu byose umuntu asigaye abikora kuko nahariya twafotoye harimo abakobwa bakoraga mu muhanda kandi mbere ntabwo byari byemewe ikiza nuko buri wese yakiturika kumva ko ikintu ashobora kugomba kugikora kandi nta wundi ugomba kumuhitiramo aguma kwihitiramo ku giti cye kuko niwe mu gihe kizaza bifite inyungu abo ngabo nyine bacina igihe byinshi ariko agomba kurwana intambara ku buryo agomba gukora ibintu abikunze kandi abishyizeho umutima Once they thought of doing something, they just acted. Many of them walk 8 kilometers one side to get here. Many of them don't have food for like 15 hours of the day to spend time here. Many of them don't even have a house. They had to look for some random place to stay just so that they can be close to the loop. The resilience they have shown, I would even think if I could show that kind of resilience to learning. And they never even bothered telling us that they're going through so much to just come here. Ngeze aha ngaha ikintu nakunze cya mbere naje gusa kubona umuntu wafasha ufite ibitekerezo byiza kandi byo kunshyigikira usanga ngize amahirwe nari narabuze nyine mutoya yo kwiga kuko ndimo kwiga kandi mu butunganya sinigeze niga kuko namubwiye ari bwongera mu ishuri sinigeze kumugira amahirwe yo gukomeza amashuri ariko ubu Mwandishimye cyane kuko ndi kwiga. Nzi cyane niwe kugira ngo uzabashe kubyibona niwe numara kumenya bizakumara iki kandi igishoro ni kimwe ari cyinshi kuba wabasha gukora application ya igenga. Ubwo nzamenya ikintu kizahita gikorwa ariko mu gihe ntarabirangiza ntabwo nahita nkubwira ngo kuko naba nihuse naba ari hafi naba nsibutse. I would like to see the community solving the problems that they really have in the community, like the scarcity of water that we have, the soil aeration. Since the community it contains people that are really poor, I would like to see everyone trying to create a job for himself or herself, not going outside to look for a job. Akazi nkora ni uguhinga kandi ntasanga ngira ni ugushaka hanze nyine bisanzwe urumva ko ntabashije kubona ubushobozi bwanjye bwite nabasha kugira ngo ntekereze n'uko nari ndiho kera hanyuma nkajya menya n'ababa bari nkabasha kugira icyo nabamarira We are looking forward to see so many other hubs being started in Africa. And we believe that people that are in the NUC will be able to use all their talents and potentials to change their lives. Everything you do, it starts with you.
So if you do it yourself, others will just do it. Hazizi wenyewe, yeah. Hazizi wenyewe, yeah. Aho, niho, ruzi, yeah. Hazizi wenyewe, yeah. Tuzarwubaka, Burera na Gisagara, Rusizi na Nyamasheke, Tuzarwubaka.